waba wifuza kubetinga ariko ukaba utazi uko wabona shwadiro cyangwa ubetinga ariko ukaba uhora uribwa, Oyebet nicyo gisubizo. Oyebet.com ni website ya football predictions, aho buri munsi mubona shwadiro enye zifite kugera kuri 90% ya win rate. Fata bonoma yawe uyu munsi ihera ku 6,000 ku cyumweru cyangwa 15,000 ku kwezi. Uze muri 5% bakura inyungu muri betting. Tangira ukine predictions za Oyebet uyongere mu bihumbi n'ibihumbi bitwizera. Oyebet, home of football predictions. Koko ubu nzakora ikimana yanjye nk'iyi mbwinzanira n'umanota iwanjye ako ninjye nari wesha wakanyiye Karame papa sovanga kano wacana ubundi witabisha amaguru nikumbabara mbwisugure iyi biroti ni yawe cyangwa si yawe iyanjye ni yawe uyu mwanya ni wakangaye wa 40 urumva nasone biguteye papa nuko nakumba nageze nuko ari ubwenge bwanjye bugarukiye nta kuba utagize disi ariko nyoko yakoroye nabi ko kujya undebe uriya mudamu njya mvuga akitera none nawe ugeze ku rwego uzana ubu wa 40 ukaza ukamenya ngo nta kuba utagize nishyura inzu nishyura amazi byose n'umuriro umva nkubwire nta magambo menshi mfitanye nawe ugiye kumbwira ahantu byapfiriye kuko bitabaye ibyo ndahera mu gitondo ngukubita n'akazi nenge kujyamo ndi bukihorera ndagira ngo umbwire ngo bipfira he. Ega papa buriya abandi banyeshuri twigana bo babishirira za kuri niyo mpamvu baba bambere. Ubu singi ko nahereye mu mbere primaire mbu wa mbere ndinda nsoza mbu wa mbere hari umuntu ugeze nyishura kuri disquare gakora disquare papa bwaba gwa mbere hakuru nyumva ino mbwara ndavuze ngo mbwira hana amanota yaburiye ko nta kintu na kimwe wabuze muri runo rugo urinda ubu wa 40 habaye iki simha buri munsi burya sutaho kanansanga mu ikayi ariko iyo bakizana ikizamini simenya hano biciye pe mitambibura byose kandi mba neza kibyana by'ikige mwabaye bigurya ko ninjye gutetesha narabibuye ngiye kujye cyacu tukiga nta na rimwe nigigize njya kwiga mu gitondo nabanje guhera mu kabande ngo nza n'umuba w'ubwatsi nindangiza mite njya no kuvoma ubwo zano nigaga reba nko kuva nkahanga navuga nkahanga n'amaguru ngiye kwiga hafi y'umupaka w'u Rwanda n'u Burundi ahantu garukiye nkambizi ko nina nataha mvuyeyo ndi wite njya gutora inkwi turibuze gutekesha nimugoroba nabisoza nibwo nabonaga umwanya wo kwicara mu rugo ngiye kuryama kandi nabwo bidakoye ko mu gitondo saa 10 njya gukura ibijumba nibwitwaze mu gikapu mpaka tsubiye kwiga naho wowe burebe bihari imigati bihari ibyayi babihari ibikoma n'amata n'amaji byose babiri hano ariko kugira ngo wige neza mwana wanjye mba nabiguterekeye mu nzu ariko uranguka mbere kigorye nta kintu na kimuze niyo kwa kugize debe none uranzu bayide mbwira uyu mwanya wa 40 uzanye hani wanjye urabona nza gukoresha iki ngewe abari mu bari banzi neza no mu murenge no mu kagari muri prefect gitura hose banzi neza ngo umwana wa kanaka diricaga gakiza ariko aho nabyariye kanyenyeri uranze mbanye mbwa harabura papa ariko ngiye burari igitekerezo mfite abandi bana bo babigisha coaching bagatsinda rero nawe ushaka ko ntazajya nkukoza isoni uzanyishirire abarimu ba coaching ngo coaching ako nkiyimbwe kiritse mbonye nk'umwarimu uhera mu gitondo namwishyura kazajya gukubita mpaka ngezi wanjye ntacyo ko ngutegera amamodoka buri gitondo ugiye kwiga niba ubu wa 40 wambwira gute ko nkuzanye umwarimu kwigisha wasajya ubu wambe hamagara nyoko ase hano se vuba mama kanyenyeri garukana na nyoko hano se vuba kintu cyane cyane mugaruka hano se mwene niko mama kanyenyeri ibi ni iki kose wowe byukusakuza mu gitondo wajye witonda ko kugakisha se madame kubizi ibi ni ibiki nibyo ndi kukubaza irebere kanyenyeri garuka hano amaye nka uwa 40 mu gitondo amata bahari bureba umugati imodoka imujyana ku ishuri inamucyura ntafura umukozi arari uwa 40 erega bayagerageje ubu bwenge kari ubwo ari byo nandi kukibwira kino cyana ibi bintu cyabikuye he heyiwe wagira ngo nago twiganaga rero wose wagiraga ngana ni mbabaro ngize ukuri ko beze ko mwanya wakore nabaye so wa 20 nabwo jewe mu rugo namaze ukwezi kose ntarya urumva ariko inombwira bya 40 nkawe wa kigoryi bibu ubwenge wawe n'umwana uwa 20 nago witeze kuba 30 wowe mase mvaho cyabeye John umva wambwiye kanyenyeri hariya muri Sovavu niko mama kanyenyeri urenda nteza kino cyana cyawe mu biki namuguteza uramubwira ngo nabagwa 60 ubwo se bikumariye nisi se wamubaga nyine ko nabagwa 60 se mu bana 90 bihuriye no rwana rwawe rwa 40 none wasi yabaye uwa 40 mu bana 80 yahe ko nasinge nabagwa 60 nabyutse mu gitondo nagiye kwahira nava mwajya no guhinga yewe ndi bujye kwiga nyuma y'umusozi urumva uyu mwana arabo wa 40 tufite bisi ikiguza kumutorana nta kazi na kamagira nta kopa nta kubura niyo sibyo abo wa 40 nabaye iki narega cyari umwana nawe azabugira ceceka tubyure uyu mwana yatsabye ikintu kimwe
ngo arashaka umwarimu ujye umutoza hano hirya sinumvishe muri nubwo duturanye ngo abarimu bajya bigishayo barahari nyine ndagira ngo undebere icyarimo kizakimwigisha ariko uriya mwana n'uwawe uhita umukurikirana birabirangiye nta kintu tuzongera guhuza ubundi se kare kose iyo uvuga gutyo ukamuzanira umwarimu ubundi yari kuba yabaye wa mbere mereza dokima zanjye gumana ibiroti by'umwana wawe wowe icyo ngusabye hamagara uwo mwarimu naza hano kajye kumuhamagara ma koreba iki gihe gusa ubuzi ngo uyu mugore abyari cyane gifite ubujiji neza neza nk'ubu ushaka abagore b'ibigoryi biravuna ni ukuri akora nandushaga ubwenge mwiriwe mumeze neza tumeze neza cyane ni mwebwe barimo bambwiye mwigishaga mu baturage bari abana rwose bari barananiranye nitwebwe twabashyize ku murongo ni twebwe bo rero ngeze amahirwe ndababonye mfite hano umwana ni idebe ni inzanga teta vide nta kintu kimwe afite mu mutwe uwo mwana nta kintu na kimwe namukore ariko nyina ndavuga akitarutsa n'iby'abagore sinshaka kubisubiraho rero ikintu mbahamagare ndagira ngo munyigishirize umwana neza byaranze pe ahubwo sinzi niba namwe muri bubishobore wigira ikibazo wowe kiduha akazi iryo debe wanarikandukana rihe oya urimo uravuga nabi ahubwo umwana uramuyobora akajya mu nzira nziza niba yari yaratanye ugakoresha uburyo agomba kugaruka mu nzira nziza rega nanjye nibyo navugaga ubwo rero ukuntu akazi kameze umwana wanjye ngiye kumubazanira mu mwigisha gusa nanone mbere yuko mu mwigisha ntabwo nahita mbahereza akazi urumva ngomba kubatestinga nkamenya ko buri wese azi kwigisha umuntu ntabwo nagoreza umwana wanjye kameme munazi neza niba uzi kwigisha rero ni muri urwo rwego ndi bakoreshemo ikintu kimeze nka interview ndafata umwe kuri umwe cyane ku ruhande ndeba uburyo yitwara n'uburyo participatinga muri icyo kintu nimbona afite ubushobozi ndamugumana n'undi nawe ariko ndabanza amenye ibyo binaje kwigisha umwana wanjye niba bizi neza nabizobereye ubwo rero namwe mushobora gusanga muri debe nk'umwana wanjye ntabwo mutamvuga ngo mbahaye akazi mugomba kwigisha umwana wanjye mari nibiba byiza amahirwe yanyu ubwo akazi muri bugatsindire niba mwigishije neza ariko nibinanga birangiye nyine ubwo murashakira hano hajye ngo wigishe ibiki ngewe rero ndi umwarimu ndi inzobere mu isomo ry'ikinyarwanda ndetse n'irya social ubumenya muntu n'ibimukikije ubuza amateka neza amateka ndayazi ahubwo ninjye mateka none se Gihanga Ngoma Ijana wavuga ko yishwe n'iki Gihanga Ngoma Ijana yishwe n'icumu cyangwa umuheto kuko abanyarwanda ba kera bariyenzaga niyo mpamvu abanyarwanda bita bagatera ariko ibyo byo birashoboka hanyuma se ko ndacyakubaza witonde ndabaza cyane Idi Amin ubwo yishwe n'iki Idi Amin dada hajya si umugande Idi Amin ni umugande rero wa mugabo we amateka ndayazi y'u Rwanda ariko iyo hajya amateka yo hanze ndabura nziho make ariko ashobora kuba yarishwe n'isasu kuko abagande bakunze kugura imbunda amagendo kumva amateka y'Uganda utayazi umwana wanjye uzajya umwigisha i Kigali gusa oya si amateka y'i Kigali gusa cyangwa mu Rwanda nayo hanze ndayazi ariko namwigisha na Pop Smoke ubwo wo ninde Pop Smoke rero ni umudokiteri ubaga imitima Faisal noneho akaba afite undi bakorana bita Emunemu hari umudokiteri wa Faisal nzi w'umusaza nuwo uriya mugabo w'umusaza w'uruhara bamwita Emunemu noneho bakagira ujugunya imyanda bita arake uriya musaza ari umwana mwiza nagize nk'imboneye cyekemeranya n'ubusa avuga ati karibu wimuyoberwa uwo ni Emunemu we nakumvisha umwana wanjye ushaka kuzamwigisha neza pe hanyuma se uwo mwana bibaye ngombwa kumwigisha ariko ubwenge bukanga bwo gufata pe ukabona ko byanze kuko ndamuzi uwo mwana ni kanjye nta kintu na kimwe ashoboye wakora iki wa mugabo rero ngiye ntusuzugura ahangaha kuko ngiwe nzi tekinike nyinshi zigomba gufata ubwonko bw'umwana satani yari yaraguze nkabukoresha bukongera bukazamuka bukaza mu isi urumva ngewe ngomba gufata iyo umwana wawe afite ubwonko bukomeye budafata mufata amaboko nkayazirika namara kuyazirika nkayakoza mu ibase yuzuye amazi nkacomeka muri purize iyo butagarutse yaba atari ngewe aho rero ndi kumva turi kujyana hanyuma se iyo tekinike yawe ni nziza nayikunze ariko se biramutse bibaye ko idakora wakoresha iyihe yindi ari nayo yanyuma umva ntunyinishe ngewe uko ndeba uko nguko urabizi ko abana batinya inyamaswa urumva uragenda ugafata umwana ukamushyira mu kizu kitarimo itara na rimwe kitabona ubundi ugacomeka bafure ku nkuta zose warangiza ugashyiramo filime y'intare iri kurwana n'ingwe urumva iyo yumvisha ayo masawundi yonyine umwana asohoka muri icyo kizu ari Einstein cyangwa Newton nakumvishe wowe ubu niwe nshaka kuko nanjye uwo mwana wanjye agira ubugoryi mbona namukubita mpaka kuko nta kintu na kimwe yabuze ariko nyina ajya ntesa nkavuga ati kino kigo humura ubu byakemutse pfa kuba naje umva nzahavaza ubwenge ndagapfusha rukara ajya ngo ugisha ayo masomo ngewe nigisha imibare ndetse n'icyongereza sombye kuzi imibare neza cyane kabisa twagiye nk'umuntu wubatse etaje y'amafaranga nk'arindwi iyo yikubise hasi igazandara neza niho nyubako yangirika kurusha izindi ako se wa mubyeyi
ibyo bintu urimo urambaza imibare irimo ni iyi utangiye kumuranya wowe. okay rero bitewe n'ukuntu ngiye mbyumva nka etaje yahanutse mbere ndumva ariyo yagera hasi ndumva iya nyuma ariyo yagera hasi imbere. Ubwo iya mbere yaba yagiye he? Umva rero wa mubyeyi we ibyo bibazo ndumva babibaza ba engineer cyangwa ministeri yibiza n'imenya ngo yahanutse mbere ni iyi. Njewe nizo imibare ntago nizi ibyo bintu byose. Kunumbura ikigo gisuguza yigisha umwana wanjye iki? Nzamwigisha indi mibare bisanzwe gusa. Iyo si nyishaka ntago nshaka umwana wanjye amenya ngo kabiri guteranya ko kabiri nikanga. Ibyo nta kintu byamumarira mu buzima. Ndashaka kumubwira ngo hectare 100 urumva azajyamo nk'inyubako zinga aka kanya tubimbwira. Wa mubyeyi we njewe winzana muri ayo mabarura iyo nta mibare irimo kandi nyimvira ndashaka undi mwarimu nakubwiye ngo hectare 100 urumva azajyamo nk'inyubako zinga. Okay hajyamo wenda nk'inyubako nk'ijana. Dambo inyubako 100 uwo mwana azazubakara niko shaka urumva umwana azazubaka izo nyubako 100. Oya. Zero ubwo uyu muntu turayabuze wowe. Twaje ikibazo cya nyuma rero. Umwana wanjye rero bibaye ngombwa kumwigisha. Ndamuzi ni debe nta kintu azi. Ukabona byanze pe ugakubita hasi ukagoragoza ukamuririmbira ukamusimbiza bikanga wamukorera iki? Urumva kwigisha buriya bisaba ga technique. Urumva umwana umuririmbira ibisigo ibihozo indirimbo za masamba za byumva uhore za inshwi mama ukajya umutetesha gake gake none yamara kumva utwo turirimba bitewe n'ukuntu mwarimu anamwiyumvamo ugahita umwigisha agahita afata. Ubwo si byo ngiye bihuriye n'amasomo waje kwigisha kuko aha noneho technique kirimbo sinumva yishaka. Ubwo iyo urwana ushaka ko rufata neza vuba vuba uraruhabura ugafata nk'amaguru ugahita uyazirika rukuyemo nk'imyenda ugahita utereka umugozi hejuru ku gisenge ukamuhambira ku buryo amaguru n'amaboko biba binagana ugahita uca nk'inkoni ya metero nk'ebyiri kandi umupiti yambaye ubusa ukanza no kumusukaho utuzi umubwira ati kabiri gukuba kabiri ni kangahe ngo 8 ibishara 8 yego disiwe shangiye cyo madamu nano nibyo nagimba cyo kugikubita kiriya cyana akajya mbuza komeza nako akizigiza aho ngaho hafi aho ngaho hirya ufite nk'itafari cyangwa intosho uhita uhindurira nko mu matama. We turi kumwe sha uretse nzimo amagari nawe mwarimu rero tubinoze neza. Nababajije mwembi rero numva nimwe barimo nari nkeneye kuko ntabwo mujenjeka umwana niba atabizi ugomba kumukubita gwa mu gitondo paka bwije cyane rwose. Gataho ngaho reka nanjye ngira akantu nibariza nkawa mugabo kabana umwana ariga akaruha mu mutwe pe nk'akaye gatekinike wakoresha kugira umwana aruhuke yagaruke mu ishuri neza. Njewe nduhukana umwana nduhukana kirekana afite iwanjye amajerekani atarimo amazi namujyana mu mujyi kuvoma n'amaguru akagaruka ataruhuka ruhuke naba nari umwari. Ariko sundi umwana baruha yakoze iki reba nk'amakonji yose leta iba yarabageneye reba nk'umunsi wo gukundana reba Saint Valentin nyine reba umunsi w'intwari reba noneho kwibohora reba umunsi wo kwibuka noneho reba Somusiyo hakaza Pasika reba amashami hakaza Noheli reba ubunani hakaza umunsi w'abakozi umunsi w'abagore umunsi w'abagabo nubwo wabuze ariko haba ari iminsi ya za sida sibyo uyarangiza ngararuhuka hakaza n'iminsi y'ibiruhuko bikuru grande vacances na petite vacances sibyo wahize kuvuga ngo uwo mwana ngo yarusha tekereka niba ashaka iruhuko ridashira ariko naryo ashaka warimuhereza ko wenda byo ndi warimuhere uwo muntu barusha ntago yaturuhuka no mwana reka umwana rwose uri umuteto wowe si umunyeshuri mwinavunika nubundi nge nta mwana wanjye wanduhukana iyo mbwa naye kubitirane wanjye mwebwe ahubwo gahunda niyo nta mananiza ntandi magambo ariho akazi ndakabahaye ahubwo hagati aho ngaho twanavuze ibintu byinshi cyane twibagirwa kubaza umuntu tuzigisha ubundi ninde burya ntabwo muzi umuntu muzigisha nawe tuzi da uwo muzigisha ni njyewe ariko n'abarimu nshaka hanyuma nawe zishyura ndavuze ngo mu gitondo iyi mbwa muze muyigisha n'iwanjye saa 2 mwe mwagize